ikindi rugagi nawe ntabwo ari guhita yatura ririya jambo ntabwo ari jambo ryiza nta muntu wakwifuza kubura ubugingo buri umuntu yabura byinshi ariko kumubwira ngo azarimbuka ni ikintu kibi uretse ko atazarimbuka ahubwo bizarangira basabanye imbabazi ariko bose bakoze amakosa nge niko nabibona mu yane magambo usoreje utubwira yuko nta mushumba ushobora kurimbura umuntu nta muntu ushobora nta mushumba ushobora kurimbura umuntu amubwira ati ngiyewe ubugingo ntabwo uzahabwa icyo kintu byibura niba bishop rugagi atarafite inyubako ntabwo yari kubwira nyiri inyubako ngo kodesha abantu bameze gutya na gutya rero ndumva kuba yavuga ngo yari hafi ya kabari ngo yari hafi ya rogi nta kintu bivuze aho hantu nanjye ntabwo nemeranya nawe pasti ntabwo nemeranya nawe sibyo oya turemeranya kuko na Yesu yaraye kwa Zakayo nta kibazo ariko nge ntabwo nakwemera ntemeye singiye kukubeshya noso umbwira uburyo ki sibyo wajya gusenga sibyo ukajya gusenga akabari karaho ngaho sibyo ikindi cya kabiri ndetse bavuga yuko hari rogi sibyo urabizi n'aba bantu bagiye muri rogi ikintu babambaye urabizi babambaye utuntu nyine duciye bugufiya uri kumva umukristo ntago yaza gusenga abona umuntu wambaye kuriya urabyumva nyine ni ibibazo none se Yesu ntiyaje gushaka abarwayi yaje gushaka abazima aga ibyo bintu byumvaga none se reka nkubaze piye uyu munsi wowe uri pasteur kandi reka mbwira abantu ngo ahantu utaragera uzirinde kuhavuga kugira ngo utazagera ukabura icyo uvuga kuko wavuze mbere uyu munsi uri pasteur ukajya gukodesha ahantu bakakwemerera kuko niyo tugiye gukodesha ahantu turabanza tugatereta tugahendahenda nka kwa kundi umusore ajya gutereta biragorana ndabizi turahendahenda kugera ku rwego ubu se ugiye gukodesha ahantu piye umuntu akakubwira ati njyewe sinshobora kuvugana nawe utanjyanye mu kabari wakora iki utagiye kungurira akantu ibyo bintu biragoye ibyo bintu biragoye bibaho pe bibaho ariko nyine naguha nk'igihumbi nkabwiye na kera agende wigurire hari ukubwira ati kugira tuvugane hari ahantu turi buhurire wowe kuba uri kunshaka ntabwo nzi ikintu nshakiye ariko reka nkubwire pasi icyo kintu kiragoranye kuko kugira ngo ibaze nk'umukristo aramutse gusa reka wenda nkubaze nk'urugero ndamutse nkusanze ni ukuri ko Imana ndamutse nkusanze ahantu mu kabari wowe wicaye uri kumva ntabwo umaze wenda ahantu waba uri sibyo ariko ishusho ngewe na wenda wowe nkawe nk'umuntu sibyo wowe ubwawe n'umutima wawe uriyizi neza ariko nkanjye nk'umuntu nkusanze mu kabari ngomba guhita umva nkubwire tuvuge ni urugero ngewe dukubitaniye ahantu muri rogi dukubitaniye ahantu muri rogi urimo ucyamo wenda dushobora kuba dukubitanamo wenda narinze mfite imbyonje kureba cyangwa se wenda nawujemo basi ntakubeshye ibiri muri rogi tuzi ibintu bihakorerwa se muri rogi haba abanyabyaha gusa muri rogi ntago ushobora ubu se ugiye mu ivuga butumwe igisenyi warara hehe reka nkubwire ngewe ubwanjye sibyo kwimajina yuko ntekereza neza ko wari waje kuharara cyangwa kuhashaka icumbi nshobora kuharara nyine ndi mu gitondo ndi bujya mu ivuga butumwa kuko nirinze kujya kurara mu ngo z'abandi ibyo bintu kubibwira ndetse no kubibwira abantu bakurikiye Nzaramya TV ndetse n'Agasambi TV biragoye ahubwo icyo nabasaba abadukurikiye ntibakuremo umutwe bareke kurebesha amaso y'umubiri kuko uko byagenda kose umuntu umwenda yambaye inyuma akenshi usa n'imbere akenshi usa n'imbere cyane ariko bibaho reka tugaruke kwa rugagi kumushinja ngo yari hafi y'amarogi uyu munsi uramutse ukodesheje ahantu wowe piye
nyirinzu akaguha igice kimwe. Ukagikodesha ukagishyira mu rusengero. Hakaza undi muntu nawe agasaba ikindi gice. Agashyiramo rogi na kabari n'ibyokezo. Wabwira nyirinzu ngo nakodeshe abantu bameze gutya na gutya kandi inzu ariye, subiza icyo kibazo. Icyo kibazo kirumvikana. Nanone nta kuntu wabicika, ariko nanone nkawe nk'umushumba intama zawe ugomba kugira ikintu zigenza, kuko uri umushumba ugomba gushakisha ubushobora no kwimuka rega. Intama zanjye zigomba kumenya nako si nizanjye, ni za Kristo ariko uri umushumba. Umushumba si munini iki, zigomba kumenya igihe turimo. Iyo abantu bakodesha barihangana, barihangana kandi abo bantu baba muri rogi bashobora no guhinduka biterwa rega burya n'umuhamagaro w'umuntu. Niyo mpamvu rero kuba yashinjijwe ibintu bingana kuriya, njyewe icyo mbona ndabona harimo ikibazo gikomeye, ariko nawe yakoze ikosa ryo kujya kwisobanura ku ma YouTube. Buriya biriya bintu byose yari kubibika mu mutima. Bivuze ngo ikosa yakoze we ntago yari guhangana. Ntago yari guhangana. Kubera ko Satani buri icyo yamushakagaho yarakibonye kandi ntago azapfa kubikira vuba. Kuko we Sikovia numvise yahise avuga ati njyewe ndi umugore, niba yumva ashaka guhangana nanjye w'umugore, yumva ashaka guhangana nanjye w'umugore, araza abone Sikovia w'umugore icyaricyo. Araje abone Sikovia w'umugore icyaricyo, niko yavuze. None sibyo, Sikovia agira ati ubu tuvugana none ko sibimana barageramiwe, kuko muri iyi minsi urebye ububona bameze nk'abantu bakoze icyaha gikomeye, abantu badashaka kuvuga. Ububona abo twagiriye neza nibo bari kutuvuga, bahagararaga ku ruhimbi bakavuga ko turi abakozi b'Imana, nibo bari kuvuga ko burya twari abarangi, nibo bari kuvuga ko twari abesikoro. Rero no kuvuga ngo ni igihe gikomeye cyo gusenga ndetse no gusaba imbaraga. Ariko hari ikintu wambajije uti hari umuntu uza mu rusengero rwose atagatinze yuko uzatuma abaho neza. Icyo kintu wambajije ute se nkibona nte nk'umukozi w'Imana? Rero ukuntu nkibona, aho ikosa riba ryabereye bwa mbere ni ku muntu wamuraritse. Buriya abantu bararika ni abavuga butumwa, ariko hari igihe bararika mu buryo budakwiriye. Ugasanga umuntu buri muntu ibintu bamubwiye mbere y'uko aza mu rusengero nibyo bimugumamo. Hari ukuntu umuntu ashobora kwifuza yuko yakujyana mu rusengero, wenda pasiteri we yamubwiye. Hari ukuntu tuba turi gutanga nk'amatangazo tukavuga ati murarike, noneho tukanakabya tukavuga ngo buri muntu wenda ngo azazane nk'abantu batanu ngo cyangwa batatu. Ubwo rero Kristo yabyumvise akavuga ati pasiteri yantumye abantu batanu, akoresha uburyo bwose weho mwahura wowe nzaramye, akakwigisha akanahera ku bintu ukunda, akakubwira ati ni ukuri yuje iwacu, baraguhanurira bakubwira ibyawe byose. Ako kantu iyo umuntu akumvise ntabwo yabura kuza. Ati cya kabiri ati yuje ati Mana ikugirira neza, ati nkanjye ubu nta kazi nagiraga ariko narakabonye. Noneho we pasiteri ukaba wicaye ku ruhimbi, wajya kubona ukabona iteraniro ryuzuyemo abantu, ugatangira gushima Imana uti ni ukuri Imana yararitse, ububyutse burahari. Ariko mu by'ukuri wa muntu waje mu rusengero ntabwo uzi icyamuzanye. Yaje akurikiye ibintu bagize ute bamubwiye, nyamara uwabimubwiye wenda hari ibanga yamuhishe. Yamubwiye ko yabonye akazi, nyamara wenda yakabonye nyuma y'imyaka itatu yabanje kwihangana. Yamubwiye yuko bamubwiye ibye byose, nyamara Imana yari yashatse kumuvugaho.
rero navanga ikosa rya mbere ni ikosa ry'abantu bararika noneho umbakazana umuntu ku ngufu mu rusengero adafite umutima wo gukunda Imana kuko buri umuntu uguma mu rusengero ni umuntu ukunda Imana naho umuntu ufite icyamuzanye ntago agumamo kandi buri Imana ibonye hari ikintu cyakuzanye atari yo waje gushaka nayo irabanze kakikwima none kugira ngo ikurebe rero nibyo bibazo abakozi b'Imana turi guhura nabyo ku buryo bigera no ku rwego abantu bagira ngo turi bigirwa mana bakagira ngo nitwe duhesha abantu akazi bakagira ngo nitwebwe dutanga umugisha kandi mu byukuri ntaga ari twebwe ubwo rero nuko uvuga ngo uyu muntu waje akurikiye ibintu adashaka Imana uyu muntu yagiye kigeze yicuza n'amaturo yatuye iwawe kuko nk'ubu hari uwigeze kumbwira ati njya nicuze cya cumi naguhaga ati ni ukubera iki wahangaye ukampagarika kandi naratangaga icya cumi ubwo rero ni ukuvuga ngo muri iki gihe ikibazo kiriho gikomeye abantu bari gukurikira abantu ntibakurikira Imana irimo bantu nicyo kintu nabasha kuvuga sinzi niba hari ikindi nibagiwe wambaza none se oya nta kindi wibagiwe ubwo nakubajije ngo nkamwe wenda sibyo iyo mubonye bicicikana gutya bari mu kuvuga bari kubavugaho kuko biri ku mashusho media menshi ariko batuvuga byinshi ahubwo wambaza icyo uri urukumbo biri ku mashusho media menshi sibyo wenda nge nakubazaga ngo nk'ibyo bari kuvuga ntawe wabasubiza ngo iki wababwira ngo iki ntabashumba nyine nkawe wiregura kubyo babarega nese ko baturega byinshi nyine nk'ibyo wumva wowe nge nakubaje nk'ibyo babarega nk'abashumba babarega sibyo bakabarega ati gutya na gutya sibyo yakoraga gutya ni nk'iyihe nama ushobora kuba wagira abo bantu sibyo cyangwa se kuba wabahugura kumva kuko barabangwa niba mwene so akosheje sibyo muhugure sibyo wabahugura gute nk'umushumba ikintu navuga eh nuko hari ijambo Pawulo yigeze avuga aravuga ngo iyo baba abacu ntabwo bari kugenda nyamara impamvu bagiye ntabwo bari abacu rero ikintu nabwira abo bantu bari kenshi ndi kubabona ku ma social media bavuga ngo aba bajyanye kuzimu abavuga ngo aba bajyanye ngo mu mva no kwa Satani ni byinshi ndi kujya numva ikintu nabivugaho nuko buriya iyo umwana avuze ngo mama wafite ibere ribi kandi yararyonseho abantu abibwira nabo bahita babona ko ari umwana w'iki w'iki w'ikirara w'ikirara cyangwa utagira ubwenge kuvuga ngo ibere ni ribi kandi warigeze kuryonka burya icyiza wagakwiriye no guceceka wagakwiriye no guceceka gusa nanabwira n'abashumba ngo bihangane ngo bihangane kuko ibintu turi kubona biteye ubwoba biteye ubwoba ariko nibihangane Yesu yaravuze ngo ko bagira igiti gucya kikiri kibisi nikimara kuma bizagenda bite ariko nimuhumure Imana iri mu kazi kandi Imana iri kugaragaza abiyoberanyaga gusa iyo turebye tubona mu bantu bitwa ko ari abarokore nta rukundo rukibamo aho umugabo n'umugore batandukana ngo ni abarokore wajya kumva umugore ari kugenda avuga ukuntu umugabo we yari ateye umugabo akavuga ko umugore yari ateye buryo umuntu ukunda wamugirira n'ibanga rero ni ukuvuga ngo Imana iturengere kandi idutabare ariko ibi bihe ni ukuri biteye ubwoba turimo tugenda dusatira gutyo umusozo cyangwa se ikiganiro cyacu sinzi wenda ejo bundi hari ibyo wabonye kuko nta hantu biba birimo gutambagira ibyo tugiye kuvugaho ni ibintu biba birimo gutambagira
bica kuri no mihanda ya social media ntago ari ibintu twebwe tugiye kwivugira cyangwa ngiye kukubaza cyangwa se ngiye kuvuga ubwanjye oya ni ibintu nanjye nabonye kuri social media ese hari akantu kamaze iminsi gashusho gashashagirana cyangwa se gatambuka kuri social media kuri rugagi ndetse n'uwo bitwa Scovi avuga ati njyewe ibyo mvuga nzahura musenya zahura musenya zahura musenya ati kuko yagiye araza akagenda agashinga kabari nako gashinga urusengero ahantu hari akabari ngo kandi hari iki hari ni icyapa cy'amitsingi ko biro kuvuga yuko ngo ari mu ruhango si tutarinze we na kubijyamo ahari hose si tuhazi urukumba nkabiri ya bintu wowe iyo ubibona wowe bivuga iki kuri biri ya bintu bya Scovi ndetse na rugagi bashyamiranyeho wowe ushobora kubibona iki nk'umushumba kuko nawe uwo ngo avuga ni umushumba ni mugenze wawe wowe bivuga iki cyangwa se uko byumva wowe tubwira uko byumva uko bibona kuri ya mihanda icyo mbona nuko buriya nuko uvuga ngo icya mbere nuko Scovi ari mu kazi ke nk'umunyamakuru nicyo cya mbere icya kabiri rero mbona ni rugagi ni bishop rugagi ushobora kugenda akemera kuzagerirwa subizanya na Scovi ngemba mbona harimo ikibazo buriya niba yaravuze yuko afite akabari hamwe ngo yashyize urusengero hamwe na kabari ngo hamwe na kabari namaroji bivuze ngo buriya Pierre iyo umuntu atagi adafite inzu ngo uyu muntu adafite arya nk'urwaye niba bishop rugagi atarafite inyubako ntabwo yari kubwira nyiri inyubako ngo kodesha abantu bameze gutya na gutya rero ndumva kuba yavuga ngo yari hafi ya kabari ngo yari hafi ya rogi nta kintu bivuze aho hantu nanjye ntago nemeranya nawe pasti ntago nemeranya nawe sibyo oya turemeranya kuko na Yesu yaraye kwa Zakayo nta kibazo ariko nge ntago nakwemera ntemeye singiye kukubeshya noso umbwiye uburyo ki sibyo wajya gusenga sibyo ukajya gusenga akabari karaho ngaho sibyo ikindi cya kabiri ndetse bavuga yuko hariho rogi sibyo urabizi n'aba bantu bagiye muri rogi ikuntu baba bambaye urabizi baba bambaye utuntu nyine duciye bugufiya urikumva umukristo ntago yaza gusenga abona umuntu wambaye kuriya urabyumva nyine ni ibibazo none se Yesu ntiyaje gushaka abarwayi yaje gushaka abazima aga ibyo bintu byumvaga none se reka nkubaze piye uyu munsi wowe uri pasiteri kandi reka mbwira abantu ngo ahantu utaragera uzirinde kuhavuga kugira ngo utazagera ukabura icyo uvuga kuko wavuze mbere uyu munsi uri pasiteri ukajya gukodesha ahantu bakakwemerera kuko niyo tugiye gukodesha ahantu turabanza tugatereta tugahendahenda nka kwa kundi umusore ajya gutereta biragorana ndabizi turahendahenda kugera ku rwego ubu ugiye gukodesha ahantu piye umuntu akakubwira ati njyewe sinshobora kuvugana nawe utanjyanye mu kabari wakora iki utagiye kungurira akantu ibyo bintu biragoye iyo bintu biragoye bibaho pe bibaho ariko nyine naguhanga igihumbi nkabwiye na kera agende wigurire hari ukubwira ati kugira tuvugane hari ahantu turi buhurire wowe kuba uri kunshaka ntabwo nzi ikintu nshake ariko reka nkubwire pasi icyo kintu kiragoranye kuko kugira ngo ibaze nk'umukristo aramutse gusa reka nkwena nkubaze nk'urugero ndamutse ngusanze ni ukuri ko Imana ndamutse ngusanze ahantu mu kabari wowe wicaye urukumva ntabwo umaze wenda ahantu waba uri sibyo ariko ishusho ngewe na wenda wowe nkawe nk'umuntu sibyo wowe ubwawe n'umutima wawe uriyizi neza ariko nkanjye nk'umuntu ngusanze mu kabari
ngomba guhita ntabwo wazongera gufashwa n'ibyo mvuga umba nkubwire tuvuge ni urugero yewe dukubitaniye ahantu muri rogi dukubitaniye ahantu muri rogi urimo ucamo wenda dushobora kuba dukubitanamo wenda narinje mfite imbyonje kureba cyangwa se wenda nawujemo basi ntakubeshye ibiri muri rogi tuzi ibintu bihakorerwa n'ese muri rogi haba abanyabyaha gusa muri rogi nta gushobora ubuse ugiye mwivuga butumwe igisenyi warara hehe reka nkubwire nge ubwange sibyo kwimagina yuko ntekereza neza ko wari waje kuharara cyangwa kwasaka icumbi nshobora kuharara nyine ndi mu gitondo ndi bujye mwivuga butumwa kuko nirinze kujya kurara mu ngo z'abandi ibyo bintu kubibwira ndetse no kubibwira abantu bakurikiye Nzaramye TV ndetse n'Agasambi TV biragoye ahubwo icyo nabasaba abadukurikiye nibakuremo umutwe bareke kurebesha amaso y'umubiri kuko uko byagenda kose umuntu mwenda yambaye inyuma akeshi usa n'imbere akenshi usa n'imbere cyane ariko bibaho bibaho reka tugaruke kwa rugagi kumushinja ngo yari ngo yari hafi ya maroge uyu munsi uramutse ukodesheje ahantu wowe piye nyirinzu akaguha igice kimwe ukagikodesha ukagishyira mu rusengero hakaza undi muntu nawe agasaba ikindi gice agashyiramo rogi na kabari n'ibyokezo wabwira nyirinzu ngo nakodeshe abantu bameze gutya na gutya kandi inzu ariye subiza icyo kibazo icyo kibazo kirumvikana nanone nta kuntu wabicika ariko nanone nkawe nk'umushumba intama zawe ugomba kugira ikintu zigenza kuko uri umushumba ugomba gushakisha ubushobora no kwimuka rega intama zanjye zigomba kumenya nako si nizanjye niza Kristo kuko umushumba niza Kristo ariko uri umushumba umushumba si ubunini iki zigomba kumenya igihe turimo iyo abantu bakodesha barihangana barihangana kandi abo bantu baba muri rogi bashobora no guhinduka biterwa rega burya n'umuhamagaro w'umuntu niyo mpamvu rero kuba yashinjijwe ibintu bingana kuriya njyewe icyo mbona ndabona harimo ikibazo gikomeye ariko nawe yakoze ikosa ryo kujya kwisobanura ku ma YouTube buriya biriya bintu byose yari kubibika mu mutima bivuze ngo ikosa yakoze we ntago yari guhangana ntago yari guhangana kubera ko Satani buri icyo yamushakagaho yarakibonye kandi ntago azapfa kubikira vuba kuko we Sikovia numvise yahise avuga ati njyewe ndi umugore niba yumva ashaka guhangana nanjye w'umugore yumva ashaka guhangana nanjye w'umugore araza bone Sikovia w'umugore icyaricyo araje bone Sikovia w'umugore icyaricyo niko yavuze none sibyo Sikovia abwira ati ubu tuvugana noneho kugira ngo mvuge ngo ibiki n'ibiki ngo dore ngo sinzabona ubugingo ati se wa mugani ahubwo ako kantu pasti ubundi ubugingo ko butangwa n'Imana hari ahantu rugagi yavuze nabi ntago ari byo kuko tuzi neza ko ijuru ritangwa n'Imana ndetse n'ubugingo bugatangwa n'Imana sibyo ntago yari guhita hubuka ngo avuge ngo nta ngo kubwi wamvuzaho gucya kubwo urimo kunkurikirana gucya ngo ubugingo ntuzabona kandi bibiri katubwira ngo nubwo waba uri umunyabyaha kajana wigaragura mu byaha uri umusambanyi ruharwa uri umujura wiba ukora iki ku munota wa nyuma Imana ishobora kugirira neza ijuru karitaha none akavuga ngo uko bizagenda gute ijuru ntazaribona none rugagi ijuru arari niwe uritanga nkawe mwabashumba cyangwa se nkawe w'umushumba ushobora ndema ndakubaza nkawe umushumba ushobora kugenda gutya ukavuga ati njyewe wowe Pierre bitewe yuko twapfuyiraniye kuri kino kibazo
njewe wangatishije ikorosi dupfubirenera kuri iki kibazo none wowe Pierre ndavuze ngo soto ijoro very good ijoro nago uzongera kuribo koko ibi ni ibiki ko ibyo bintu mujya mubikora nk'abashumba ushobora kubyatura neza uko ijuru nkaribura mbwiza ukuri nanjye ngende mbizi neza yuko niduhanganira ku kantu gato tugapfubirana ubwo nyine ukambwira ati ijuru Pierre yate kwa heri mbimenye zagira uko nitwara agataho rero buri ikintu nabivugaho nuko icya mbere bra bishop rugagi yarababaye bra iyo umuntu ababaye yihutira kuvuga niyo mpamvu ijambo ry'Imana ritubwira ngo niturakara izuba ntirikarenge tukirakara nukubera ko iyo rirenze ukirakaye ushobora gukora ibyo utagombaga gukora kandi buriya reka mbwira abantu badukurikiye ngo bamubabarire njye umusabiye imbabazi nubwo atabintume ariko buriya ririni ijambo ry'umubabaro yagize noneho ahita arivuga ariko mu by'ukuri ntago ariko rimeze kuko burya nta cyaha kitababarirwa kandi ikindi kihishemo hagataho nuko abakozi b'Imana twamenyeye ko turi abantu batavugwaho Ariga yasabwaga kwihangana kuko na Scovie yavuze ati niba ari umukozi w'Imana nkaba naravuze kuri kuki atihanganye ino kuvuga ngo hari ikintu abakozi b'Imana bamenyeye wenda cyane cyane abo muri Afrika abakozi b'Imana bo muri Afrika tumeze nk'abami ba kera umwami wa kera ngo yashakaga kwica umuntu yaravuga ati mumpamagare Pierre aze hano akabara muciye umuntu ariko ubu Nuvangwa na perezida aratorwa agashyirwaho n'abaturage batamutora bakamukuraho. Nuva rero ibyari biri mu isi natwe nk'abakozi b'Imana turi biri kudusatira. Ni ukuvuga ngo nta kintu kizongera kubaho wenda ngo umuntu bavuge ngo uriya muntu yitirirwa Imana cyane ntimukamuvugeho ntimukamumugire gutyo. Ni ukuvuga ngo icyo gihe kiri kurangira. Kubera ko hari ibyo cyafashaga kuba abantu bagutinya uri umukozi w'Imana hari icyo bifasha ariko nanone hari icyo byangiza kudutinya no kutwubaha hari icyo bidufasha ariko mu rundi ruhande hari icyo byangiza kuko bamwe muri twebwe hari abebigenderaho bagakora iki bagakora amakosa rero nava ngo amakosa yabaye mu hagataho ngaho ni ugukoma urusyo ugakoma n'ingasire ni ukuvuga ngo buriya Scovia hari amagambo yavuze agera kuri uriya noneho n'abahita yatura ijambo riremereye kandi njye uko mbibona ni uko mbona ko igihe biriya bintu bizasoza Scovia na rugagi bazasabana imbabazi bizasoza basabanye imbabazi bizasoza basabanye imbabazi kuko umwe azaza aca ahangaha avuge n'undi aca ahangaha avuge kuko Scovia ubwe yavuze ati aya ni amagambo Scovia yavuze yavuze ati noneho niba ari uko akaba avuga gutyo ngo umugore ngo yamugenzeho ati ubu ngubu ngiye kujya mugendaho igishanga cyose nsanze arimo kubatirizamo menye neza niba yatirije mu yatirije mu mazi meza cyangwa amabi niko yavuze ati ubu ngiye kumukiraho ingenza menye zaze menya neza niba yabatirije mu mazi meza cyangwa mabi bite bitangaza ngaho ubwo rero ni ukuvuga ngo ibi byose hari ikigisho dukuramo ari abantu bihutira kuvuga ku bakozi b'Imana amagambo aremereye bajye bitonda kuko buriya uko byagenda kose waba kubahwa mu bubahe buriya Scovia buriya simbizi ni umunyamakuru ariko iyo agira ibintu yibaza kuri rugagi yari gushaka nimero ye akoroha kuruta kuriya kuntu byagenze ikindi rugagi nawe ntabwo ari guhita yatura ririya jambo ntabwo ari ijambo ryiza nta muntu wakwifuza kubura ubugingo buri umuntu yabura byinshi ariko kumubwira ngo azarimbuka ni ikintu kibi uretse ko atazarimbuka ahubwo bizarangira basabanye imbabazi ariko bose bakoze amakosa njye niko nabibona mu yandi magambo usoreje utubwira yuko nta mushumba ushobora kurimbura umuntu
nta muntu ushobora nta mushumba ushobora kurimbura umuntu amubwira ati ngiyewe ubugingo ntabwo uzahabwa icyo kintu byibura utubwire niba koko ntawe cyangwa se ukabutamvuma ngo bikunde ngo ubugingo ngo mbubure na Yesu ubwe yaravuze ngo ntabwo nazanywe no kubacira hiteka nta muntu waciraho nditeka ntabwo bibaho kuko umwenda ukingirije ahera watabutse mu kabiri ngewe nshobora kugukira hiteka ariko wagera hari ugapfuka mu gasenga byateka rikakuvaho n'uguvuga ngo rero rira jambo ntihagira abantu barifata nk'ubugome ahubwo ni jambo ry'umubabaro ariko ni jambo rirangira ntabwo Sikovi azabura ubugingo kuko nta muntu atanga ubugingo ariko yakoze kosa ryo kubabaza umukozi w'Imana bituma avuga kuri iki kandi narugaje nawe yumve ku isi tugezemo atari isi ya yindi y'abakozi b'Imana babaga bameze nk'abami batavugwaho batagira gute ni isi tugomba kuvugwaho tukanagenzurwa kandi nabyo bifite inyungu bifite n'igihombo ariko tugomba kubyakira udusobanuriye neza Imana iguhumugisha Imana iguhumugisha ni ukuri rwose udusobanuriye neza kandi nabari badukurikiye nabo baranyuzwe ariko kandi gira ikintu babwira kugira ngo dusose abantu bari badukurikiye ndumva ari ikintu wababwira dusose kijyanye n'iki kijyanye n'iki ko abashumba tugera byinshi ubushaka ngo turare hano ariko rwose ushuba ushuba okay ndumva udashaka ko turara hano reka tubwire abakunzi bacu bari badukurikiye tubabwire ngo nabakunzi beza cyane nabakunzi babagabo kuko kuba twicaye ahangaha tuhicaye kubera bo ariko nabo kuba badukurikiye ni ukubera bo ni ukubera twe yes rero tureka tubabwire ngo bakane niba ahageze ari ubwa mbere ku Gasambi TV niba ahageze ari ubwa mbere kuri Nzaramye TV reka tubabwire ngo bakande subscribe ndetse na share no kuri iki kiganiro bagisharinge abandi bantu yego barusheho kucyumva kuko baba dufashije kuvuga ubutumwa kandi twongere tubibutse ngo mwebwe yo mudufashe mbo kukana subscribe ndetse mugakanda like ndetse na comment ningira kamara kuko comment itwereka yuko uko mwabibonye cyangwa se uko mwabyumvishe tukajyamo tugasoma natwe tugafashwa tugafashwa tukareba ubwo ngibyo nkibyo mubidufashe kandi turabizi neza ko muri abantu babagabo rwose ibyo ndabibituye muri abantu babagabo yababishatse bakora ibintu byiza buri yes ntabwo bazi ya mudushakire n'izindi cyuti hirya no hino aho ngaho muri Amerika wanyu mubasharinge barushye kudukunda natwe cyuti nzizi gusiga mudusiga aho ngaho hirya mudusiga aho ngaho hirya ya reka nkuko twatangiye dusoza nako nkuko twatangiye dusenga reka twongere dusaba umushumba adusoreze asenga Imana kuko birashoboka kuba wenda wari udukurikiye ufite ikibazo cy'uburwayi uvuga ati biragenda bite ariko mu gusoza ni nosenye mu gutangira ni nosengesho twarisoza ugasanga Imana hari iki gukoreye reka dusabe umushumba adusengere Imana Amen. Tuguhaye karibu kujya dusengera Imana. Uwiteka Mana yacu turagushimye tugushimiye kwabanye natwe reka ntaba ari twebwe izina ryari ryo rihabwa icyubahiro buri muntu wese wadukurikiye umuha umugisha ibyadasobanukiye umusobanurire data utanga imbaraga mu gihe nk'iki kigoye utanga udukoni abantu bakomeza urugendo uwiteka mwami ijambo ryera tubwira ngo abantu bazi Imana yabo bazakomera ne bamara gukomera bakora iby'ubutwari reka bakumenye bakugumeho kandi abatarakumenya ubiyereke urakoze data kuba natwe ni mu izina rya Yesu Kristo amen murakoze cyane murakoze cyane kuba mwari mwitabiriye mu kazi ariko rega nabo nabanyu sibyo ni inshuti zanyu sibyo mwa mugomba kuzigeza aho ibyiza yego nukuri ubwo turitegura neza ko ubutaha hari ibindi biganiro dufite tuzaganira n'abakunzi bacu cyane ni ukuri mubikiwe ibanga naho ubutaha murakoze